Murakoze kubatanze nitwa camarade Munimana Hobes munzi cyane mu biganiro bitandukanye hamwe n'abanyamuryango ba RNMU twagiye tugera mu ntara zitandukanye mu makonferansi atandukanye training zitandukanye cyane cyane twagiye tugaruka ku burenganzira bw'abakozi inshingano z'umukozi n'umukoresha twagiye dukora research zitandukanye na RNMU twagiye dukora advocacy zitandukanye na RNMU kandi turashima ko byagiye bigera kuri resulta kuba ntubatamenyereye mwarimu usanzwe muzi ko nakoraga muri ministeri y'abakozi ba leta n'umurimo ariko uyu munsi nkaba ni independent consultant on labor issues labor right kandi muzi cyane muri RNMU ko twagiye tugirana ibiganiro bitandukanye ntabwo ndi mushya muri syndicat ntabwo ndi mushya muri labor right kuko nakoze kenshi imyaka yose kariyeri yanjye nayikoze mu bintu birebana n'umurimo nabayeho umugenzi w'umurimo muri cyahoze ari prefecture y'Umutara intara y'Umutara akarere ka Nyagatare nza kuba umugenzi w'umurimo mukuru muri ministeri y'abakozi ba leta n'umurimo hanyuma nakoze mu rwanda rw'amasindika abakozi mu Rwanda nkwari ushinzwe guhuza ibikorwa by'amasindika mu ishami rya mategeko kuba rero nje kubaha iki kiganiro dutangiye uyu munsi tuzagenda tugarukaho n'ibindi biganiro bitandukanye sindi mushya rero ndi umukamarade solidarité toujours solidarity forever twisungane twese iyo niyo slogan igize camarade syndicalists uyu munsi rero turaza kuganira kuri technique ya advocacy cyangwa se les techniques de plaidoyer nkuko tuzikoresha mu zindi ndimi niyo mpamvu tuzanagaruka kuri lobbying nk'inzira itugeza kuri advocacy nyayo twifuza ibyo bizatuma tugenda tugera no ku bindi biganiro bitandukanye birimo n'uburenganzira bwacu nk'abanyamuryango ba RNMU amategeko atugenda naya atugenga nayahe niki twifashisha dufite amategeko dufite amateka dufite za institutions zitandukanye tugenderaho ibyo byose ni ibiganiro tuzagenda tugarukaho ariko muri uyu mwanya mu myemerere tubanze twibaze kuri advocacy cyari cyo advocacy ndaza kuyigarukaho mvuge ku bice bigize advocacy inze kuvuga kuri definition yayo no kugaruka kuri steps zitandukanye zijyanye na advocacy cyangwa se plaidoyer babwire ko advocacy ubwayo cyangwa se plaidoyer ni processes ni process igomba gukorwa na team runaka igamije kugera kuri resulta bifuza icyambere nuko mugomba wamwifuza kugera kuri changement iri significatif isobanura ikintu runaka igomba kugira ikigeraho ikindi nta gupfa gukora plaidoyer gusa cyangwa se advocacy nduva kuyikora gusa ubugamije gukemura ikibazo runaka kuri groupe y'abantu runaka kuri tsinda ry'abantu runaka niho mpamvu haza cadre ya advocacy ikindi making sure ko hari decision zigomba gufatwa kugira ngo ukore advocacy nuko ubutekereza ko hari ibyemezo runaka bizagenda bigarukaho kandi iyo ujya gukora advocacy hari ibyo ugomba gusaba abo bireba demande participation des intéressés bagomba kuba bari aware bari informe n'ibyo bagomba gukora kandi nta gukora advocacy gusa ugomba kuba hariho assistance de partenaires cyangwa se ugomba kuba ushigikiwe mu biganiro bitandukanye n'abandi bafatanye ibikorwa bawe muri iyo process ntabwo upfa gukora gusa advocacy sans partenaire ugomba kuba waramaze kwidentifier les partenaires bagufasha kugira ngo ugere ku cyo wifuza nta buryo ushobora kugira iteka ryose iyo hari changement niyo mpamvu haza gukorwa advocacy nta buryo ushobora gukora advocacy gusa nta changement ushaka kugeraho niyo mpamvu rero hari ibintu by'ingenzi ugomba kwitaho cyangwa se le mot clé ugomba kuba wamenya ugomba kumenya etape uzakurikiza muri advocacy yawe processes ni uzakurikiza ugomba kwidentifier problems
nizihe problemi ziri zirimo ushaka guhindura, ugomba gutegura ibikorwa ubwo uzabikora neza, ugomba gutegura ibiganiro n'amagambo uzakoresha. Erega kujya muri gukora advocacy ntabwo upfa gukora gusa udantifia meme les arguments, amagambo uzakoresha nayahe, changement wifuza kuzageraho ni iyihe, hanyuma rero niki wifuza kugeza kuri décideur de l'entreprise, tuvuge ko banyiri kigo ni bande. Kandi ikindi ugomba kumenya kuri advocacy, hari groupe y'abantu runaka ugiye kuvuganira, ugomba kuri shua ko iyo team wa identifiza ko advocacy izi kuconvincinga, savoir convaincre les gens et savoir influencer, ugomba kubizi ko influencer icyo ushaka kugeraho muri advocacy yawe. Icyo nababwira, reka tuvuge kuri elements fondamentaux du plaidoyer cyangwa se iby'ingenzi bivugwa muri advocacy ishaka gukora advocacy. Il faut kubanza kumenya le groupe cible ni iyi, le groupe de plaidoyer ni iyi ushaka kumenya. Nta gupfa gukora advocacy gusa, nta objectif, faut savoir identifier les objectifs. Ikindi iyo ukora advocacy hari data ziha done, ugomba kuba warakoze research, wibitse ha makuru. Nta muntu upfa gukora advocacy nta makuru. Tukunze kuvuga muri terme syndical, un syndicaliste c'est quelqu'un formé et informé. Nta muntu ukora advocacy nta done, nta research yakoze kugira ngo ubone uko akore advocacy. Ikindi mugomba kumenya, nta buryo wakora advocacy utazi public ugiye kubwiriya ariyo. Ugomba kumenya public décideur abaribo ni bande bazafatika icyemezo kuri iyi lobbying yanjye ngiye gukora. Menya na groupe de pression uzakoresha ni bande uzakoresha. Somme des syndicalistes, turi aba syndicalistes, turi trade union members, tugomba kumenya ko turi groupe de pression yatuma ikora lobbying and advocacy ku buryo buri wese agira ibitekerezo atanga nka member. Ikindi nta buryo ushobora gukora advocacy nta mobilisation de fonds, il faut kubanza kumobiliza les fonds, kumobiliza amafaranga, ubushobozi, ibizagufasha kugera kugira ngo ugere kuri yo advocacy wifuza. Hanyuma rero nyuma yabo ni gukora evaluation, suivi evaluation y'ibyo wateguye niba koko uzabigeraho nkuko wabiteguye, nkuko wifuza kubigeraho. Reka mbabwire rero niveau d'intervention tugomba kugira aho dukorera plaidoyer, tuzikorera ku zihe nzego, ni zihe niveau de plaidoyer. Icya mbere, il faut savoir que lobbying cyangwa se plaidoyer ubwayo igomba gukorerwa, hari igikorwa kuri niveau international, mugategura chata, mugategura za declaration, mugategura za ako, mugategura za programme zibafasha kugera kuri iyo advocacy mushaka kugera, mugategura de convention. Vous savez que muri trade union tugira tendance yo kugenda dusinya agreement zitandukanye hagati yacu n'ibigo, hagati yacu n'abakoresha. Hanyuma indi level ya plaidoyer dukoresha iri niveau national, rwego central, shobora gutumanaho uhakora lobbying cyangwa se advocacy kugira ngo ugere ku byo wifuza. Nabwo ku niveau national ugomba kwifashisha amategeko ahari, amateka ahari, politique zihari, politike z'ubuvuzi zirahari, programme z'ubuvuzi zirahari, les arrêtés d'application, amateka circulaire, za protocole zagiye zisinywa mu buryo butandukanye, izo uzifashe kuri niveau national ukora advocacy yawe mu buryo wifuza bwose. Advocacy est à ce niveau New African level n'ahandi, wifashe nabwo règlement zihari na directive zihari. Hanyuma ushobora gukora advocacy au niveau local, ahuri aho tuye ikigukoreramo, wakora advocacy kugira ngo habe impinduka runaka. Turi muri iminsi turimo turakora kuri advocacy mu bigo bitandukanye, kuhaza bijyanye urugero ku bijyanye n'ubuzima n'umutekano ku kazi. Ibyo ni ibintu turimo dukoreramo advocacy kuri buri kigo kugira ngo habe change, niba twirindaga bingana gute ariko hagende hazamo impinduka. Dushobora kuri niveau local kwa kwifashisha uburyo bwose buriho, hari za ku team, hari culture y'ikigo, hari za directives z'ikigo, hari decision ikigo cyagiye gifata, hari za pratique zitandukanye za buri kigo ushobora guheraho dukoresha. Ya le niveau familial aussi, changement ikora ahantu hose, changement de comportement nayo ikoregwa
advocacy no mu rugo no mu muryango mwakora advocacy kugira ngo ibintu runaka bihinduke ibyo nababiraga le niveau d'intervention ushobora gukoreramo lobbying ibyo byose ni ibidufasha nababwira niki duheraho tugaragaza le groupe cible ni bande. Il faut que d'abord personne physique et personne morale wabugiye ukorera advocacy ninde ufata icyemezo muri abo bose ninde ufata icyemezo ninde uri influence muri cyo kigo ninde uzaye kumenya pouvoir bafite n'urwego bariho abuzakorera advocacy kubanza kumenya level bariho n'urwego bashobora gufatiraho icyemezo kubanza kuba identify kandi ukamenya groupe cible uzaganira nayo nibande abo bose ukamenya hanyuma rero nibande ba initiateurs ba predoy icyambere nuko ugomba kumenya ko hari ikintu runaka ugiye ku defend ya une cause à défendre jusque là ugomba kuyimenya ukabyumva neza ukamenya ugasobanuka icyo ugiye ku defend cyaricyo hanyuma rero ukamenya de mesure à faire prendre nizihe mesure uzafata kugira ngo ugere kuri resulta wifuze ni mezire zihe ni uburyo buhe uzashira mu bikorwa kugira ngo plaidoyer yawe igende neza ni zihe decision zizafatwa kandi de decision zitari personnelles sont des décisions d'intérêt public ntugafate ntugakore advocacy ya intérêt personnel ahubwo uzakore advocacy ya intérêt public kandi ishobora kuinfluencer icyari cyo cyose advocacy kandi ba initiateurs bayikora bagamije changement iri significatif kugira ngo muzane impinduka yari yose aho mukorera at workplace nahandi urugero twatanga ikigo gishobora kuzana institution gaye ishobora kuzana impinduka ya gitekereza yakora advocacy kugira ngo ibyo bintu bitegurwe kanabigira abakozi kabikorera lobbying n'abakozi bakabyumvisha impinduka meme les responsables d'ONG runaka yamaze constant kibazo nawe yakora advocacy cyangwa une association professionnelle runaka nayo yakora advocacy cyangwa se une organisation communautaire nayo ubwayo yakora advocacy cyangwa se responsable de programme runaka nayo yakora advocacy kugira ngo icyo bifuza kugeraho baza kigereho cyangwa groupe d'intérêt ponctuel groupe y'abantu runaka bashobora kwishyira hamwe bakaba bakora advocacy kucyo bifuza bageraho aha ikindi le syndicat ugani araneme you members mwakwishyira hamwe mugakora advocacy ikiniki turifuza kugihinduka izo rero nibo ba initiateurs ariko rero no kumenya le personne directement concerné par un problème ntumfa kuba identifya gusa ariko kubanza kumenya ko nibande bireba ni bakoze iki ni groupe yihe irebwa niki kibazo cyangwa se abandi bashakashatsi nabo ubwabo bashobora gukora advocacy sur un problème runaka gabo ingero ntanze za ba initiateurs ba plaidoyer biva ku bantu benshi batandukanye abandi ba initiateurs batandukanye initiateurs ba plaidoyer bagomba kuba bafite zikalite zigaragara bagomba kuba bari déterminé engagement d'abord bagomba kuba bari engagé bari déterminé kubyo bagiye gukora bagomba kuba bari convinced nibyo bagiye gukora conviction bagomba kuba bafite dévouement bagomba kuba babifite muri bo bumva ko mu byukuri bibarimo kugira ngo akore iyo plaidoyer bagomba kuba bifite confidence avoir la confiance en soi ubwayo nayo irakora ikindi muri plaidoyer nturambirwa il faut avoir la perseverance nta urambirwa iyo mukora plaidoyer nturambirwa uzana team mu byukuri iri persevera ishobora gukora gihe cyacyo cyose amasahari yose n'umwanya wari wose dans l'esprit d'équipe team spirit iyo team yawe igomba kuba indeterminé ifite mu byukuri gukorera hamwe mu byo bakora byose etape zindi twavuga za plaidoyer reka mbabwire ko muri cadre de planification il faut savoir analyser d'abord la situation nta gukora advocacy without analysis ugomba kubanza kuanaliza situation ugiye gukoreho advocacy ikindi faut savoir identifier le problème choix des problèmes selon les critères précis
ukazigaragaza kriteria ni zihe probleme ni iye kriteria ni iye kugira ngo nzakore advocacy hanyuma rero ugatangira gutekereza ibisubizo kuri iyo advocacy wabo wakoze ikindi rero kubanza kudefinisa neza les objectifs de plaidoyer selon les critères précis nayo ubwayo nimwe muri cadre de planification ugomba gukora hanyuma nkuko nabibabwiye kare ukoresha za done noneho wateguye warufite washakashatse kugira ngo uje gukora plaidoyer uzishire muri action plan yawe kugira ngo uzifashishe hanyuma rero savoir analyser les cibles de ces deux nibande est-ce que ndakora lobbying kuri inde ni DG level ni director level ni minister level abo bose savoir analyser les groupes cibles bashobile décider bafata icyemezo bafatiye userie bafata decision ku cyemezo kuri advocacy y'umukora hanyuma rero kubiga no kubamenya no kubasasengura le décisionnaire bari abantu bose bafata icyemezo tuhubukiraho urabanza kwa identify ukabamenya ukamenya nabo uzakorana nabo ikindi nababwira il faut savoir analyser le problème niki dushaka kugeraho ko tugiye gukora advocacy turashaka gusubiza ikihe kibazo ni kibazo cha uniforme se kitugoye ni kibazo cha mategeko se kitugoye ni kibazo cha congé de maternité kitugoye ni kibazo cha rationalisation kitugoye ni kibazo cha mitation za hato na hato ni kibazo cha prime de risque kuba forma n'ababyaza tusa il faut savoir identifier les problèmes mbere yuko uja kwikorera plaidoyer quelles sont les causes superficielles et profondes sous le déterminant zigaragaza kibazo cyawe ni izihe mpaka ziri superficielles ni iki kibazo kiri superficiel ubi prioritize selon l'ordre ya yubukomere bwacyo selon l'ordre yuko kingana nuko cyumva na consequence gifite muri groupe yanyu mushaka gukora advocacy ni bande bari affecte n'icyo kibazo ni bande bari tushe n'icyo kibazo ni bande bari tushe na problem ni bande kizareba mu gihe kizaza ibyo byose fosa baranalyser le probleme quelles sont les solutions possibles ni bihe bisubizo tangira ubidentifiye ni ze solution possible zagenda ufata qui peut prendre les décisions pour résoudre le problème ninde uzatangira ibisubizo mu gihe cyose wamaze gukora advocacy yawe ibyo byose camarade syndicaliste ndagira mbabwire ko bizagufasha kuanalyser problème yawe ninde uri influence qui peut influencer la prise de décision dans le sens favorable ou défavorable muri advocacy yawe ninde ugiye gukoraho ninde uri influence muri mubo utekereza kuzakora lobbying kipe appliquer la décision prise ninde uzashira mu bikorwa iyo décision niyo mpamvu rero iyo uja gukora advocacy banza umenye le décideur banza umenye abugiye kubwira banza identifier le problème numara kuzianalyza hanyuma ugende uanalyza ninde nzayibwira iyi problème ikanza yibwira iyi question ya horaire ya horaire ya kazi ntabwo nzaje kuyibwira deje nzaje kuyibwira wenda chef de nursing n'urugero ariko ibyo byose kubimenya no kubianalyza problème quelles sont les actions déjà entreprises ni ibiki twatangiye kugeraho pour ne pas répéter ibintu ntabwo ugomba kugenda ugaruka ku kintu banzu uwangaje banzu identifier le démarche mwamaze kugeraho utagenda bigarukaho face au problème mwamaze kugaragaza izo identification mwaze biende bushize kugira ngo utongere kuzivuga quelles sont les recherches déjà faites est disponible sur le problème et si kintu tugiye gukoreraho plaidoyer kitwaba twarakivuzeho tari nzindi research twaba twarakigezeho ibyo byose ni analyse de problème zadufasha kugira ngo tubashe kugera kuri advocacy yacu ni analyse de problème ikindi choix d'un problème à plaidoyer niki est-ce qu'il est kuri intérêt national ou local icyugiye kulobingaho ni kireba ikigo gusa ni kireba hospital ya Nyagatare gusa ni kireba hospital ya Muhima gusa ni kibera ni kibe ni kiri au niveau national cyangwa ni kibazo locale que nous pouvons défendre au niveau local au niveau d'entreprise tout il est tout au niveau national il faut savoir identifier encore données disponibles sur la question ni bari kibazo kireba ikigo ni bari kibazo kireba niveau national critères de choix il faut savoir identifier les données disponibles sur la question à plaidoyer. Ibyo byose bizagenda bifasha. Hanyuma rero icyihutirwa niki? Kumenya kubiprioritiza selon l'urgence nabyo ukabimenya.
hanyuma rero existence d'alternative de solution ibyo byose ni bigufasha muri critère de choix ikindi ni kumenya ibihari existence de potentiel de soutien pour la résolution kubanza kwidentifier opportunité zihari nizihe kugira ngo bashe kumenya critère ya choix ikibazo ufite liye facile à établir ni he dukorera icyo kibazo ni he dusubiriza icyo kibazo ni he icyo kibazo kiganirirwa ni situation yihe iganirirwa c'est au niveau d'entreprise au niveau national ingero twatanga par exemple tu dufata dufite imbaga nyinshi ariko urugero nabaha kidogo ni nk'urugero rujyanye na nico dushobora kupledaho tuvuge nk'ibijyanye na le faible taux d'augmentation salariale sur les aux infirmiers ou infirmières mu Rwanda par exemple est-ce que twese niko tubona augmentation salariale de chaque 3 ans avancement échelon de chaque 3 ans ubwo ni urugero dushobora gufata cyo ni kibazo kireba au niveau national ntabwo kireba au niveau local iyo rero tugira gutyo ibyo byose tukabidentifya bikadufasha bituma dupleda neza icyo dushaka kugeraho hanyuma rero critère de choix et de solution du problème identifié d'abord la pertinence yacyo ni iyi inyungu tubifitemo ni iyi le bénéfice adhésion des bénéficiaires ni bangahe ni bandireba ni iki ni nabantu bangana employeur ifite ni iyi ni dukora kuri iki kibazo kiri pertinent iki kibazo abagifite mu inyungu ni bangahe iki kibazo le membre kireba ni bangahe employeur gifite ni bande ibyo byose dire a esconté bizatwara pour avoir les faits est-ce que kintu nico cyihutirwa tugifite fe nyabakinganite ko tutahera kubindi noneho rero before yuko umenya nibyo byose il faut avoir les moyens nécessaires kugira ngo bashe kwidentifier le problème hanyuma contrainte ziri mu nibihe pour la mise en œuvre yiyo solution ushaka kugeraho ibyo ni ibintu bizagenda bigufasha kandi bizafasha abantu benshi batandukanye des possibilités en matière de mobilisation des fois pour atteindre un objectif il faut avoir l'équipe technique disponible iri kompeta kugira ngo imodifie imobilize le fond ntabwo ushobora gukora plaidoyer sans tenir compte des fonds udafite ubushobozi ntabwo ushobora gukora lobbying and advocacy byaguhenda hari gihe uwo muganira yagusaba par exemple tuduhurire kuri Serena Hotel ugasanga le moyens zawe ziri limité icyo gihe advocacy yawe na lobbying yawe ntabwo izagerwaho kuko uwo muganira ukorera ikiganiro ukorera advocacy yagusabye kuganira hanze udafite ubushobozi il faut avoir les fonds faut d'abord mobiliser les fonds faut avoir les fonds disponibles kugira ngo ushobore kugira kubyo wifuza gatanga ingero nyinshi twatanga ingero par exemple niba ushaka kunegosia natanze urugero ngo ratification ya convention 189 sur le travail des sans kuri domestic workers muri informal sector nimo ushaka kunegosia kuyora convention ya ratifier mu byukuri aburi muganira nabo reba kuri level yabo ubushaka ko baratifi ya convention ni minafete ni ministere ifite umurimo mu nshingano son parlementaire hari ku reba uburyo hagera reba uburyo bigusaba ibyo byose ni uburyo usaba kwitegura kugira ngo ubashe kugera kuri kuri resulta yawe wifuza kuwagera hanyuma rero nababwiye ko ifo etape ya gatanu ko ari utilisation de données washatse ugomba kwifashisha kugira ngo ugerekore advocacy yawe les données sont des éléments de référence des informations précises qui permettent d'abord de bien formuler les problèmes kugira ngo ushobore kuvuga makuru yawe il faut avoir les données il faut kumenya ko ugomba gutanga makuru kugaragaza ikibazo uko kimeze nuko uzabufite makuru yacu il faut kumenya de bien cerner abo bireba nibande ni kibazo ki il faut d'abord choisir un ou des objectifs ama objectifs kayagaragaza yose kugira ngo données zawe gire il faut savoir assurer la mobilisation des plaidoyers équipe yawe ukayimobiliza ukamenya yo timu yawe uzakoresha nibande ba influence uzaganira nabo il faut d'abord ndi wakora plaidoyer udakoresha meme les médias nubwo ndabageza ikiganiro grâce aux médias
Media, faut savoir informer les médias. Et puis quoi, bien aussi, il t'a informé les médias. Les camarades, please, il y a ni lobbying comme les médias. Ndababwira ngo ni muza gusura icano mukaza gukurikira iki kiganiro. Muraba mwifashe les médias. Ni konama mushobora kuyisharinga kuri members batandukanye. Ibwo ni uburyo ukoresha utilisation des données, ukoresha kugira ngo ugere kuri resultat wifuza. Il faut savoir contrecarrer les positions ou les arguments opposés. Il y a bien aussi, il y a un lobby qui est en opposition, les positions sont en train de contrecarrer les arguments. Quand vous avez dit que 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 Hanyuma rero il faut savoir confirmer les actions réussies ibyo mwagezeho ukabiwe informa ukabigeraho ukabipreciser ibyo byose ukabigira ibyaho ukabyapropria ukabishyira mu bikorwa kugira ngo uzagere kuri les états wifuze de reconsidérer encore les stratégies zihari ukazirenisa za stratégies za gufasha zose kugera kuri zo lobbying ukaba wazibika Les données doivent avoir une source crédible. Taruma ziba muri trade union ko muri. Tabuhimba muri trade union. Ugira source sire avoir une donnée une source crédible. Yizewe mu byukuri encore être concrète. Zo donné ufashisha uri shua clarifier les passages entre passé le futur kumenya ibyo twanegosiye ubushize nibyo duteganya gukora zo données zo kazifashisha hanyuma être collecté par des méthodes quantitatives ou qualitatives izo méthodes zose izo données zose ziba zarakusanyijwe mu buryo buri professionnel méthodologie barakoreshejwe soit iri quantitative ou qualitative ibyo byose ni données ushobora kwifashisha kugira ngo ugere kuri icyo wifuza icyo mugomba kumenya ni iki De bonnes données peuvent représenter l'argument le plus convaincant du plaidoyer. Iyo ufite makuru meza, iyo ufite données zihagije, zifasha ukora advocacy kugera kuri resultat kuko ufite makuru y'ikigo neza. Ushobora kuvuga ibintu bidahuye na n'ikigo ariko faut avoir de bonnes données bizagufasha bitume mu byukuri za research wakoze processus wanyuzemo kugira ngo bigereho bikagufasha amakuru ahagije ashobora gufasha ukora advocacy mu buryo bwiza hanyuma rero définition étude de public et décider ugomba kubamenya abibanze nibande bafata ibyemezo le public cible primaire nibande badecidere nibahe ni uhe autorité nécessaire à fréquenter à aborder ninde Ninde wibanze ngomba kumenya ko ari we ubwira ikibazo ko ari we decider erega hari gikora lobby ugahera ahantu mu byukuri ku muntu utarebwa n'ikibazo kine pas décider c'est pourquoi faut d'avoir kumenya le public cible primaire ni yibanza ni bande ugomba guheraho hanyuma rero no kumenya ce sont les personnes qui doivent approuver les changements des politiques umenya kwa abantu bagomba kuba ari ba bantu mu byukuri bagomba gufata de leurs attributions bafite mu nshingano zabo kuzana impinduka kuhindura politique y'ikigo kugaragaza changement yariyo yose abo ngabo public secondaire abo ugomba kumenya cyane ni ba bantu kumenya abantu bari bo individu ou groupe d'individus qui peuvent influencer le public primaire kumenya nabo wacamo kugira ngo ba influence ya groupe cible ya ushaka gukoreraho influence ibyo byose bizagufasha opinion bafite ni yihe ibikorwa bafite ni byiye bire important pour atteindre tes objectifs yawe nizihe mezire wakoresha kugira ngo opinion leaders wifashishije bafite ubuhe bushake bafite izihe mbaraga mu kigo kugira ngo bashe kubageraho Mais il faut faire attention, camarades. Le public secondaire, il faut avoir
opposition ayo kuri objectif yawe ya plaidoyer niyo mpamvu rero ugomba kuba prida ukamenya ni yihe groupe cible ni yihe liste ya members bagiye gukora yo plaidoyer ukamenya abantu bagomba bumva ibintu neza bavuga neza kugira ngo message yawe itambuke kugira ngo strategies zose wateguye zitambuke ushobora kwifashisha umuntu utanga makuru mbere yuko yavuga fetre prida muri ibyo byose kugira ngo before yuko uwo wakwifashisha kugira ngo akugeze kuri le décider ko taba yakugambanira kugira ngo akugeze amakuru niyo mpamvu rero ikora advocacy mu byukuri ugomba kumenya abo unyuraho cyano unyuraho kubwa mbere kuri rwo ya kabiri nibande wanyuraho ibyo byose bakora ikindi reka mabwire ibyo étude de décider bashobora gukora bagomba kurealiser et analyser sociologiquement ou socialement mu buryo butandukanye bari abantu ugiye kuganira nabo cyangwa timu wafashe kujya guhuza nayo il faut savoir leur niveau d'information sur l'objet des plaidoyers kumenya icyo bagiye nyumvire bafite ko cyugiye kuganira icyo opinion bagifiteho attitude yabo ni yihe yabo bantu janye mbere yako ugiye kubajyana muri plaidoyer kumenya niveau d'information bafite umenye bafite kuri cyo kibazo opinion bagifiteho ni yihe attitude bagifiteho ni yihe le degré ikibareba mu ruherwego kubareba mu ruherungano par exemple ugiye kunegosia kibazo cha RNMU ugiye gufata abantu muri re ugiye gufata abantu muri SPS nabo umujyanye non non le degré d'adhesion please ishobora gutuma nayo ari resistance kuri plaidoyer yawe ariko faut kumenya timu twaye leur passion hein pas forcément lieu ou problème ya plaidoyer kumenya passion ikibazo bafite uko babyumva ni uko bacumvanike uko ubyo bagikunzemo ni iki ibyo byose wacifashisha step ya karindwe anayo ya nyuma kugira ngo dusoze ikiganiro cyacu aho tuzagaruka kuri lobbying nuko il faut comprendre le processus de décisionnel de public décider kubamenya d'abord ni processus komeye kugira ngo bashe kuba influence kumenya bo uzahura nabo kugira ngo bashe kuba influencer bizagufasha type rero de processus décisionnel za mbere nababwiye ngo hari processus formel hari ubwo ubushobora kunyuramo muri formel muri officiel unyurwamo unyura muri cadre ya prise de décision urugero par exemple processus informel ntabwo uzarenganywa n'itegeko uvuga ngo ndabinyuramo muri iyo informel il faut se référer à la loi il refere kwitegeka kuvuga bati uburyo buranditse burahari ntabwo ndengana uburyo sinirwa mu négocier on négocie jamais un droit le droit s'arrache iyo ni processus informel wi refera ku mategeko hari kuri za décisions zihari kuri za arrêtés zihari kuri za règlement d'ordre intérieur de ton entreprise zihari ukazi négocier taguzi negosia nako ukaziharanira kugira ngo uzigereho iyo nimwe processus type ya processus wanyuramo kugira ngo ugere kuri advocacy yawe ya mbere ni formel ya kabiri ni informel ubujyo bwose wanyuramo ushaka kugira kuri advocacy yawe wabunyuramo isage des activités des procédures qui se déroulent simultanément mugiye muri lunch n'umuyobozi batari ko bose ka kantu twakagenje gute twanyuza ha tugaruhukira ko mbona amasaha dufashe ndabona twaba dufata yamazi tukayaganiriraho ariko uburyo ni buryo informel ariko wamara kuganira ukabwo batere kunyamara hari uburyo twari dusanzwe dukoramo hano muri iki kigo ariko nubwo mwaje mukiza hari byo mwahinduye c'est d'une façon informelle ariko nabwo urakoreshwa kugira ngo ugere kuri resultat yawe ashobora kwifashisha kiritire y'ikigo mufite zinizego ziri informelle mufite comité de discipline nubwo iri formelle ariko mushobora kwifatisha zinizego ziri aho ngaho zabafasha kugera ngo ugere kuco wifuza mu byukuri eiza ushobora kuba wa lobbying muri kuri president wa comité de ya kuri president wa seya urugero nawe akaba ya influence les membres de seya bakabigeraho in processus zindi zitandukanye ça dépend
n'abantu ugiye kuganira nabo ibyo byose bizagufasha mu byukuri kugera kuri changement wifuza kuri plaidoyer wifuza kucyo utekereza kagira mbabwire ngo duhagarariye hanga kuri technique za advocacy twakwifashisha ko ari étape zirindwi ubutaha rero mu kiganiro gikurikira tuzavuga comment influencer muri zo processus de prise de décision ni gute twa influence opinion leaders kugira ngo tubashe kugera ku byo twifuza dia comrade solidarité toujours twisungane twese solidarity forever mwari kumwe na camarade Robes Munimana kandi muzakomeza kubana mu biganiro bitandukanye bijyanye n'ubuvugizi muri monde syndical situation de travail murakoze cyane.